turebe hano muri Yenekiyev ukuntu bimeze niho turi imirwano ntikarundura byamaze gusatira umugi witwa Makievoka Yasinda gusuhuje nanone ngo ayikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vili Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje ntizere ko muri tayari ngo tujyane gatanu kuri gatanu niba mwese mwaramaze gukanda subscribe kuri Rwanda Paparazzi TV muri abantu babagabo cyane niyo mpamvu mbemera ndetse ngakomeza mbashimira cyane kubera muba muri kumwe natwe ndetse mukatwereka ko tuba turi kumwe natwe muri aya makuru turihuse cyane tugiye Yenekiyev ahangaha nanone murahazi twari tumaze nk'iminsi nk'itatu tutabasha gutara amakuru yaho ariko reka tubanze turebe hano muri Yenekiyev ukuntu bimeze niho turi imirwano ntikarundura yamaze gusatira umugi witwa Makievoka kuva hano muri Makievoka ujya Yenekiyev hari ibirometero 50 muyandi magambo biragaragara ko ingabo z'abanyakrene ziri kurwanira hano muri Yenekiyev bigaragara neza ko zishobora kuba iz'Abarusiya zarasubijwe inyuma kuko mu minsi aho twaherukaga gusomera makuru aho twaboneraga makuru ya Yenekiyev ingabo z'Abarusiya zari zarakimbagije iz'Abanyayikrene bari hafi mu 75 cyangwa 80 aho ngaho ariko ubu ngubu nkuko turi kubibona tubikesha inyamakuru Global kirabitubwira neza giti aha ngaha niho ruzingiye aho ubona ko ingabo z'Abanyayikrene zugarije zirasa n'izikomanga muri uyu mujyi mutoya wa Makievoka noneho zikaba ariho zishobora kuva zerekeza muri uyu mujyi wa Yenekiyev gusa ntabwo byoroshye kuko umujyi wa Yenekiyev urarinzwe cyane n'ingabo z'Abarusiya nk'uko tubibona ndetse tunabitangarizwa n'ibinyamakuru bindi bitandukanye ariko kandi kigaragara Abarusiya bagaragara ko babakubise bakabasubizaho inyuma kuko ndibuka neza ko iziriya birometero nababwiye ariko byari bimeze Abarusiya bari bakubise Abanyayikrene babasubiza inyuma vuba na bwangu bahita babasha kubasubiza inyuma cyane bajya ahantu hitwa Archiviski erega mba mbizi muba mwarakurikiranye ariko biratunguranye kumva ko ingabo z'Abanyayikrene zaje kubisubirana noneho zigahita zigira imbere imirwano yahangaha muri Yenekiyev yatangiye ejo hagana mu masaha 3 y'ijoro baraproronja barimo barasana bageze hafi saa 2 za mu gitondo ngo nibwo imirwano yabaye nk'iyagabanutseho gatoya ku ruhande rw'ingabo z'Abanyayikrene ntabwo bapfushije abasirikare benshi ni batandatu gusa hakomereka 13 ku ruhande rw'Abarusiya hano rero ho rwose bapfuye bari 18 bapfuye n'abakomeretse 32 abo nibo babashe gukomerekera muri iyi mirwano yatwaye amasaha menshi cyane hano muri Yenekiyev ariko je buri gihe iyi mibare y'abantu baba bapfuye cyangwa bakomeretse nyishidikanyaho kenshi mbanzi ko barimo baratubeshya badutuburira kuko ntabwo bajya bakunda kuvuga ukuri ku bintu bihagaze gusa sinabitindaho cyane mbihakana ariko ikigaragara cyo nuko byanze bikunze imirwano nk'iyo bafasha ayo masaha abantu bari kugigirana simpamya ko abo bantu bonyine ari bashobora kuba bapfuye ahubwo ntekereza ko n'abandi bapfuye benshi ariko yenda ntitubashe guhita twavumenya neza nimba koko ari byo cyangwa se atari byo ntabwo niyo niba abana dutuburiye biba bigoye ko twebwe dushobora guhita tubimenya gusa ikizima nuko tuzi ko byanze bikunze haba aho uyu mubare uba ari mutoya ku mpande zombi haba ku ruhande rw'Uburusiya ndetse n'urwa Ukraine imirwano ikaba ikomeje kuba ivugira ahangaha muri mu nkengero z'uyu mujyi wa Makievoka nk'uko tubibona turabona ko byanze bikunze hatabaye ikintu gihinduka Ukraine ishobora kuza gufata uyu mujyi ukurikiranye na Yenekiyev ariko kimwe nk'uko nta wamenya washobora gusangana none ahubwo Abarusiya babasubiranye bakabasubiza inyuma biyo bari kurwana uyu munsi umwe yirukana undi ejo ukajya kumva n'undi yabashije kuba yamusubiza inyuma muri Yenekiyev ingabo z'Abarusiya zamaze kuhimura ibintu byabo zari zifite bikomeye cyane bahita babijyana ahandi hitwa Karasenye launch
byinshi ndumva nari narabibabwiyeho ubu ngubu rwose aho ibirindiro byabo byari biri byasigaye imara abasirikare gusa ariko ibikoresho bya karundura bahise babikakura vuba na bwangu kugira ngo ejo abanya Ukraine batazafata uyu mugi bakaba batwariramo ibintu byabo by'ibikoresho byakoreshaga cyane cyane bibafasha kuri uru rugamba barimo bararwana nakubwiye ko hano muri Yenekiyev cyari nk'icyicaro gikomeye cyane cy'Abarusiya aho abazaga bose bazaga bashyikira hano muri Yenekiyev ndetse na materiyeri zose z'ibyo bakoreshaga cyane cyane bashobora kwidepana kuba bava aho bari ndetse bajya ku rugamba ibijyanye n'ibintu byose nk'umusada nk'ibiki n'ibiki n'imbunda hano hari ka stock hano muri Yenekiyev babashaga kwabasayidiraga mu gukomeza badepana bagenzi babo ariko ibi byose mu makuru turi kubona urabona yuko imirwano yatangiriye Yenekiyev bahise bagenda babyimura babijyana ahandi ubu ngubu ntabwo bigihari Ukraine nayo ivuga ko byanze bikunze babyimuriye naho bahazi izi ni ingabo za Ukraine ngo naho barahazi byanze bikunze naho bazabasangayo gusa abakurikirana iby'iyi mirwano ibikomeje kubera muri Luhansk ndetse na Donetsk nanone bakomeza bemeza ko iyi mirwano itinze cyane muri izi ntara ku ruhande rw'Uburusiya n'urwa Ukraine bose urabona ko nta wushyigura undi mu buryo bugaragara nk'uko twamenyereye intambara zabo zo hambere reka twirukanke nanone tugero bizine tubanze turebe naho ukuntu bimeze yewe ndahari gatanu kuri gatanu nkomeze bitama update ugiri ndazabashije gukora amazina amabara hano muri microwave narabikubwiye ko microwave ari umuturanyi wa Kherson ndetse cyane cyane nubwo ingabo z'Abarusiya zakomeje kujya zibasira uyu mujyi wa microwave zabonaga ko ari umujyi ukomeye cyane kandi zinawukeneye zigeze no gushaka kuba zishaka kufata ariko biba rwose ibintu bikomeye cyane kubera kugabanya uyu mugezi wa Dnipro ugiye utandukanya Mykolaiv na Kherson ndetse na Melitopol bijya bigorana cyane kuba wakwambuka aya mazi ugahita wajya mu yindi ntara byoroshye cyane kuko kenshi cyane usanga izi ngabo nazo ziba zarahashize uburinzi bukomeye cyane bitapfa kukorohera kuhagera uko wishakiye drone ebyiri za kamikazi zari zifite tageti yaho zashakaga kurasa hano muri microwave kandi koko nubwo zaje ari ebyiri imwe niyo yabashije gukora igikorwa icyo abanya Ukraine bise ngo nicyo ubugizi bwa nabi ariko kandi zikaba zanabikoze iyo ngiyi imwe yaje ikakora akazi aha nga muri microwave tuhasanga icyo bita terminal oil ni ukuvuga ngo ni nk'uruganda rwa oil rwahakoreraga hanga ndetse ruhari byanze bikunze izi drone iyi drone imwe yakoze target rwose ihakubita kabombe ka danger noneho ubundi ku ruhande rukorerwamo abakozi bagerageza kugenda mega bakora muri runo ruganda rwa oil ni ukuvuga ntabwo bakubise uru ruganda neza ku mutima warwo aho ahaba hashobora guteza ikibazo ahubwo bakubise inyubako zigiye zikorerwamo imirimo yarwo hano muri microwave barazikubita rwose ziragurumana ariko abateknisiye n'abandi bazi uko uru ruganda rwubatse nyuma baje kuza ndetse na meya w'uyu mugi baza kureba ibintu byangiritse kuri uru ruganda byakubiswaho bombe zikoreshejwe na drone z'Abarusiya zari zoherejwe kamikaze drone noneho bagiye kubona basanga rwose ari inyubako nyinshi cyane zirimo amabiro ndetse zirimo n'ibindi bikorwa bigerageza gusunika iyi uru ruganda rwa Termine Oil noneho rubasha kuba nta kintu urwo rwakomeretseho cyane ahubwo inyubako zose zirukikije nizo bakubiseho izi drone nizo bakubiseho iyi bombe noneho iyigiraho ingaruka muri microwave ntabwo hari haherutse kumvikana ibitero by'ingabo z'Abarusiya kubera ko hagiye habaho kugenda babigiza inyuma cyane kuva hafi na hano muri microwave dore ko imijyi myinshi yo muri Kherson
yagiye ifatwa n'ingabo z'abanya Ukraine byashoboraga kubafasha cyane kuba bakwihuta kugera ku kintu babaga bagambiriye guhita bakora kubera ko byabaga ari hafi cyane begereye umugezi wa Dnipro. Nakwibutsa ko umujyi wa abasirikare b'Abarusiya bari barimo ndetse biborohera no guhita barasa byihuse cyane muri Mykolaiv ni umujyi witwa Kanovoka. Uyu nguyu wa Kanovoka nakubwiye ko wafashwe n'ingabo z'abanya Ukraine babanje kuwufata ubwa mbere Abarusiya bawubirukanamo hanyuma ingabo z'abanya Ukraine ziragenda zirya pompage bimwe birenze ukwemera ziravuga ati dusubireyo nubwo bagarutse nanone barongera nabo barayibambura. Ubu ngubu abarusiya bari mu mujyi witwa Nova Kanovoka, rero abanya Ukraine bo bakaba bari muri Kanovoka. Ni imijyi urebye ijya kwegerana ubu ngubu kuva barabakuye muri Kanovoka. Ni ukuvuga ngo ntabwo bari bakibasha kuba bashobora kohereza ibibombe cyangwa za mizayiro mu mujyi wa Mykolaiv, kuko Mykolaiv byo rwose ntabwo ari kure cyane no kuva hano muri Kanovoka cyangwa se kuva mu mujyi mukuru wa Kherson werekeza muri Mykolaiv, ntabwo rwose ari kure. Amakuru aturuka aho ngaho muri Mykolaiv, meya yavuze ko babaye bahagaritse ingendo z'ibintu byinjiraga biva Odessa bikomeza kwinjira muri Mykolaiv, ngo bababwiye yuko baba bahagaze bakabanza bakareba ibitero by'indege ziri gukorwa n'Abarusiya bakareba aho biri kugana ngo ejo batazaba bari kwakira ibintu biva ku cyambu cya Odessa bigakomereza muri Mykolaiv bakazabitega cyangwa ukabona babikubiseho amabombe. Bababwiye ko baba baretseho gatoya kugira ngo bo gukomeza kubyohereza babikuye muri Odessa babanze barebe ikirere ukuntu kimeze cyangwa se nibahabwa go ahead na Kiev bazabashe kuba bakomeza kubijyana. Ariko bari babasabye ko aho byari bigeze ko ariho byaba bihagaze kuko bohereza ibijya hanze ndetse bakanakira n'ibindi biva hanze muri Ukraine. Murabizi ko iyi poti ya Odessa kugeza ubu ngubu ariyo Ukraine irimo irakoresha kubasha kohereza ibyo kurya ndetse no kwakira ibindi. Ni ukuvuga ngo niho hantu mbega hemejwe ndetse ariyo poti nini cyane ubu ngubu abanya Ukraine barimo gukoreraho, ari nayo mpamvu bavuze ngo yenda nabyo ntibabyizeye yuko izi drone ziba zidashobora kuba zasenyagura ibintu bimwe biri kuza. Bati nimureke turye turi inenge ndetse tubanze turebe yuko umutekano ugomba kugaruka yenda noneho tubone gukomeza akazi nkuko bisanzwe. Ego rero reka tugaruke mu kanya, jyewe ndaje mbatigitira yandi makuru witeka bahezagire.